Jackie. Mm. Amakuru. Nimeza. Mm. Uragenda. Yego. Siko mbona wacecetse kutaduhaye kutatubwiye uko byagenze mu mahugurwa wagiye. Eh, amahugurwa yagenze neza. Yeah. Yagenze neza cyane pe. Okay. Ku buryo dushobora no kugira inyungu nyinshi zari ya mahugurwa. Cyane. Ufite icyizere? Cyane rwose ijana ku ijana. Ntacyo niba ufite icyizere ubwo tuzabibona. Ya, ahubwo si rwose. Ko numvishe ngo Ana ngo agiye kuza mu kazi. Kandi ko hari amakuru nari mfite avuga ko afite ikibazo cy'uko ashobora kuba yaribagiwe. Bo? Ana nk'uko wabyumvise nyine kiriya kibazo yagize gisa n'icyamuteye ihungabana ariko kubera ko kwa muganga bamwitayeho neza ari kumera neza bishobora kuba byatuma aza mu kazi nubwo twe tubabona agataza ataza ariko ari guhatiriza kandi tugomeje kumwereka ko turi kumukumira mu kazi yabona ko hari ikindi kibazo arabizi se ko Lucas ari boss ntabwo yari yamenya ariko buriya sinzi uko biri bugende kuko kuba ashaka kuza mu kazi ataramera neza ndahamya ko amenye ko Lucas ari we boss ataramera neza bishobora kumutera ikindi kibazo gusa turabikurikirana turebe uko tubigenza ya none se ubu nta kuntu twashaka nk'uko tubigenza nyine tugashaka nk'ahantu runaka twabahuriza ari babiri bagahura bakaganira Jackie ibyo ngibyo kubikora nibyo ariko mbere na mbere ubanze umenye neza ko hari gahunda naguhaye ugomba kunkurikiranira kuri Ana ntabwo urayikora nta mpamvu rero yo kugira ngo ujye kwisiga umwigaragariza umwereke kumwitayeho urajya kumuhuza na Lucas gute wamanje ukankorera ibyo nagusabye ubundi ibyo ngibyo ko ari njye ugomba kubitegura oya ntabwo byananiye urabura iki se ahubwo ni uko muri iyi minsi nari maze igihe ntafite umwanya uhagije ariko ndakeka ubu noneho bisa naho bigiye ku murongo ngiye kubikurikirana cyane noneho kiremo imbaraga zihagije ahubwo icyo gitekerezo ntago narindi kukibuka neza byasaga n'ibyanciyeho mu mwanya mutoya Jackie Kami ntabwo iby'umuhira duhagararanye ntabwo ari byo ugenda gukurikirana nyuma yuko dutandukana ubu noneho ngiye gushyira mu bikorwa ibyo kumbwira ngo dufate ahantu tubahuriza bombi nibyo ariko mbere na mbere ubanza unkorere ibyo nagusabye cyangwa se uzambwire niba byarakunaniye nabwo mbyikorera oya ntabwo byananiye ahubwo ni igihe gito ibihe unsaba byose ndabiguha ariko byarakunaniye nizere ko ntazongera guhura nawe tubiganiraho kintu binkorere ibyo nkugomba narabikwemereye nzabikora ariko nkorere ibyo nagusabye ok sawa nta kibazo kandi sinzongere kubivuga na muntu bose yaje n'uwiki se umushakira iki nyine mbwira basi niba yaje umushakira iki se mbona wagira ngo umutima wavuyemo icaraho ngaho umbwira ikibazo ufite bose nyine Ana yaje inde Ana yaje ninde umubwiye se nkoze mu kazi mwese nanjye ntabwo nari nzi ko ari buze pe njye narangije nabyutse mpita nsanga Ana yasoje kwitegura ko namubwiye ko tuzamutuma aho se amaze kumera neza yaje gute nanjye ubwanjye ntako ntagize ngo mubuze ariko yabyanze uyu munsi ya mbere ibamba pe ku buryo nta nubwo nari gutinyuka na gato kumwangira ese uriya mukobwa ikibazo afite ni igihe ntabwo njye amenya ko arwaye ibyo ntabyo se ahubwo yaje se bose ntabwo yari yaza tugende turebe hano tumenye ibyo ari byo habaye iki uretse kuva mu modoka byagenze bite siko Ana yaje mu kazi kuki Ana yaje mu kazi injira mu modoka tuvugane
Meze ute se mukobwa wanjye. Nari mbakumbuye. Nago nimirwa kumva iryo jambo. Nago washora kunyita rana ko ryoroshye kurivuga. Oya ariko se rana. Erega umwana wanjye rana. Si mama ngo binyumutse ujye unyiteze ntabyanjye. Ariko ntibyakuraho kuri umwana wanjye. Se wagiye ugabanya uburakari inshuti yanjye. Koko. Bizashira tu. No kuri mbabarira bizagushiremo no mu kintu sengera ndi gusaba Imana ngo bizagushiremo. Ntabwo byashira none ariko bizashira. Ndakumva rega, ndakumva uri mukuri, uri mukuri. Ariko nawe ujye ushyira mu gaciro. Ubusaba kugira ngo ukure byitwa ko napfuye, nishwe n'inkoni. Ntibirutwa nuko twahurukuze. Uriho nanjye ndiho. Ko ari ibintu tugomba gushimira Imana. Ngira ko mutambwiye nari naragiye safari. Kuki mutigeze mumbwira ko wana yabonetse? Naraye mbimenye nimugoroba. Niyo mpamvu mubona mbazindutse. Zo kuvanga abana bawe. Si neza ko Ana yagiye warabuze. Yego. Uragarutse aho tukiri kwicyo. Ana uzi ko wagiye yarabuze. Yego. Nukurikiranye ko yaje. Narakurikiranye. Yararwajya mu bitaro. Ntiwigeze umusura. Yarakize yasubiye no mu kazi ubu ngubu. None ngo mubyeyi. Icy'ingenzi ni uko yabonetse. Kandi akazi nkora narakakubwiye. Nkora business. Nari naragiye muri Kenya. Hari ibintu naragiye kuza. None se ubundi kuvana byo nakubwiye wabibwiwe nande. Ni abaturanyi nabwiye. Hanyuma babibwira Nikita. Nikita niwe wababwiye ko Ana yabonetse. Ubwo rero nkimara kwambuka umupaka nimugoroba niho bahise bambwira ko Ana yaje. Niyo mpamvu ubona n'abazindutse. Bari baramushimuse. Amere watese. Bari baramushimuse. Yesu. Yaje ari muzima. Ari muzima. Imana ihabwe icyubahiro. Ihabwe icyubahiro? Ameze nabi. Ameze nabi? Kamwe ngo ari ku kazi. Wiri, wiri. Nonese, ibibwiye urakomeje cyangwa Ana yaje kandi noneho kuza ko nta nubwo yigeze duteguza ntabwo twari tubizi kuko nari namubwiye ko tuzamanza tugategura neza akabona akaza ariko mbonye aje mu kazi. Nanjye twari twavuganye ndi gushaka uburyo twategura uburyo yaza mu kazi ahubwo ikibazo gikomeye Misingira araje mu kazi ntabwo azi ko ari njye muyobozi we. Ntabyo azi kuko nta muntu wigeze abimubwira. Ndakora iki sasa? Njyewe rero ndumva wasubira mu rugo. Ukaba uretse kuza mu kazi tukamanza tugakurikirana uko ahagaze imibereho ye. Tukamanza tukareba niba yarorohewe kuko ndahamya ko amaze kukubona akamenya neza ko ari wowe muyobozi wacu. Byaba bishobora kongera kumusubiza mu kaga? Nsubire mu rugo kandi? Ntiwasubirayo pe. Ukagerageza buryo ki nibura akazi ukajya ugakoresha ugakorera mu rugo. Nanjye nkaguhereza raporo izo arizo zose ibyo ukeneye ukabimbaza ariko utarimo hano mu kazi. Mbese ubu byazarangira ryari? Nazahora mu rugo igihe cyose ntakoze mu kazi? Ni igihe gitoya tumanze tumenye neza uko ameze n'uko agarutse mu kazi kuko hari igihe twakomeza ukagaruka ukaza gukora kandi atari yamererwa neza ku buryo bishobora kumuhungabanya. Ahubwo se nta kuntu twashaka igisubizo cy'ukuntu yamenye ukuri ariko akazi nkagakomeza. None se kuki yagiye mu kazi akimeze nabi? Ndetse kuki ari ngeri kubibaza? Si wambwiye ngo ni umukobwa wawe? Yego. Aje mu kanya ave mu kazi wimwibarize. Ndetse ko byose yabyibagiwe ahari hora kwibuka. Ibintu yarwaye no kwibagirwa? Cyaba marire ndekeraho. Mama ni? Wagiye wihangana ukanyitaba na yego ndi mama warise ariko ukavuga mama bazi. Fatagiraza umukobwa ibindi byose mu byivuganire. Ariko niyo twagishaka ntabwo twagishaka nona. Ibyo ndabyumva ariko Ana kuki atunguranye cyane bigeza. Se Nikita kuki yamwemereye? Ntabwo mbizi ariko byanga byakunda kubera ko nawe yaramaze iminsi ari kumuhatiriza kugira ngo ashaka kugaruka mu kazi. Nikita ntabwo namurenganya kuko hari n'igihe yaje Nikita atabizi. Ni hahe ndabona bigiye kumbana ihambara.
nta kibazo kibirimo kuko wowe unyumve nk'umuntu wawe kuko hano ndahakubera kandi urabizi. Okay. Ejo rero ejo nageze ahangaha hari abantu nahaye amakarita abiri. Nabahaye kamera ariko urabirebera mu kazi nako. Okay. Hari abantu nahaye kamera na laptop nabahaye amakarita abiri. Ubwo nari nabwiye Gudu ngo aze gukurikirana ibindi byose by'amafakture birimo aho ngaho mu mashini uraza kubireba. Ubu rero naramvangiye byahatari nanyite akazi kenshi. Ibyo ngibyo byo byihanganira bigomba kubaho, ariko reka dukore icyo turi kubona kidashobora kubyara izindi ngaruka mbi. Wiri waramfashije nk'umuvandimwe, komeza umfashe n'ubundi. Komeza umfashe by'igihe gitoya, turi ko hari ikintu twakora. Ndebe ukuntu nagaruka mu kazi. Mbo ndagerageza mbikora, ahubwo reka ndebe ukuntu nasimbuka. Kurikirana iyo gahunda y'abo bantu, ubwo ngubwo ngiye kuba ndebye ikindi kintu nakora. Niba ngombwa ko ngaruka ndibuze kugaruka, ndaza kujya mpagera n'ubundi nk'uko nahageraga mbere. Nta kibazo, turebe ko yenda yanakoroherwa. Nta kibazo, turabihuza turebe icyo gukora. Sawa. Se wiri. Wiri, amafaranga yanjye ntayampaye ngo nsubire mu rugo. Kandi kuki adashaka ko ngaruka mu kazi? Oya, ikibazo cya bibiri nacyo ngomba kubanza nkakitonda. Oya, reka ibintu byose mbanze mbyitonde ngende mu gakeka ndasubire mu rugo. Bose uje mu kazi? Ntabwo uzi ibyabaye? Ibyabaye nabimenye ahubwo. Wabimenye? Ndabikubwiye. Wiriya amaze guturuka ahangaha, twe tumaze kuvugana. None ubu bimeze bite? None ufite gahunda yo kuguma mu kazi se, cyangwa ugiye gusubira? Ahubwo ubundi wa mugani nari ngiye tutavuganye. Ariko injira, anari he? Anari muri biro. Ari muri biro? Aho hanze nta bandi bantu bari gucaca. Oya, injira, atajya umuntu kubona akabona ko ndi hano. Injira. Hanyuma bite? Ni sawa. Nise bose njyewe kamubwira ukuntu byagenze. Nabyutse Ana none asanze yarangije no koga, yanze gusigara mu rugo. Mese yakize basi gukira se ko n'ubundi nani kwa kundi nyine tu nta kintu kirahinduka. Ana kuki yihuse cyane? Ni ukuri nashatse kubikubwira, ndavuga ati ningenda ku ruhande arabimenya. Noneho n'ikindi, namwangiye arabyanga, arangije arambwira ngo hari ikintu ndi kumuhisha, ngo ntabwo nkimubwira, ngo ndi kumugambanira, mbese ntitambyemera nyine kugira ngo atabona ko hari ikintu ndi kumuhisha n'ubundi. Birumvikana ntabwo yari kubyakira neza kuko ukomeje kumukwepakwepa yahita abona ko wamugani hari ikindi. Icyo kibazo wiri avuye hano kubimbwira nyine, yabonye nkimara guparika ahita aza yiruka akambwira ko anayaje. Yego. Ubu ngubu nyine akazi nagiye gukora nyine ndakamuhaye, yagiye kuba gakora, ngiye ndaza kurushaka uburyo nagaruka nyuma cyangwa nzi kumenya ikindi gikurikiyeho nyuma. Mbese ubu ngubu uratashye? Ngiye kuba nsubiye mu rugo. Ngiye kuba nsubiyeyo kuko none urumva nawe mise nza mpita nitura hariya, Ana n'ukuntu nzi byahita biba ikibazo noneho gikomeye cyane. Kandi ntabwo yari yakira, aracyafite ikibazo, nta kintu nibuka, urumva cyaba ari ikibazo gikomeye. Nyine ahubwo tegura uburyo uri bubimubwiremo, kandi ndabizi ko Ana arahita abyumva. Ni umuntu turamuzi nyine. Nari gutegura uburyo nabimubwira, ariko wiri nyine turaganiriye tubiganiraho, arambwira ngo ni mbe ndetse kuza mu kazi ngo hari uburyo ngo ari kubanza gutegura. Wiri nawe hari ikintu ari kumpisha. Ngo uretse kuza mu kazi? Nyine ndi kuvuga ku kintu cyo gukomeza akazi na Ana hari. Kumva nyine ntari kubyumva neza. Mwene se amakuru y'iminsi ko turaho, nanjye naraye mvuye isafari n'injoro, nambutse umupaka nko mu masaha 12. Natwe turamenye rero, ahubwo ni uko gahunda yanjye sinzi uko byagenze warayishe. Ntabwo nayishe. Buriya umugabo wanjye yatsigiye imitungo myinshi, kandi hari abantu bakoranaga muri Kenya bari bafite amakampani akomeye, ubwo urumva ko ntagomba kubitererana, kandi nari maze gukora ibishoboka byose
ku mwana wanje maze kubigeza mu buyobozi ashoboka onanye naje kumenya rero kuri aha ngaha niyo mpamije kukureba eh wabimenye eh nabimenye okay babiye niki ntabwo makuru yayo berana ariko rero nyuma yo kubimenya nibwo navuze interekanze murebe tuvugane nkubwire nuko byarangiye yego eh oya nibyo ko rero mukobwa wawe ndahamya ko yamaze kumenya ko yabonetse yarabonetse eh na murumuna we yambiye ko yabonetse tumaze kuvugana tumaze kubonana twa turi kumwe sinza menye agiye mu cyumba eh amubwiye ko yahubwiye agiye no ku kazi so rero nkimara kubimenya rero nibwo navuze ntirekanze nkurebe nkubwire uri uriya mukobwa nagize igihombo cyo kuba naramaze kumubona yego uriya ni njye wamubonye niba batarana bikubwiye oya nta wambwiye sindabona amakuru afatika ngo nkimara kumubona rero naragushatse kuri telefone ndakubura gusa ariko byarangiye neza nta kibazo uretse ko haje kubaho ikibazo nyuma akaza kubura nabyo sinzi niba batarabikubwiye ndabizi nagiye muri Kenya yarabuze okay nyuma yuko ubura rero cyantwaye imbaraga zazindi z'umurengera none mugoroba twaze tubwira kuri telefone ndi kumubaza se nkubo ana yakize yakangutse nimara kumubwira ko hari nge bosi ese bizagenda bite nyiri kugira tujye inama nk'umuntu wanjye numva nyine ari kubirwanya cyane ambwira ati wowe buretse ufashe nk'amezi nk'atatu uburetse akazi turi tugakora akazi ngiye nkarimo none natekereza icyambere amafaranga yanjye ntago nzirengero ryayo nta kintu nta kimenyetso na kimwe mbese kigaragaza ko namuhaye amafaranga nyine anyereka kamubwire rero nanjye ko ndi kubitekereza nta kuvuga ngo uragiye ngo mfashe amezi atatu ubwo se n'ubundi byanze bikonze anazabimenya urumva noneho nibindi nuko ahubwo ibintu byose yarakwiye kubimenyera rimwe na mama we yarakwiye kuza agahita abimenya bikamubera rimwe mu mutwe yego birababaje nda hari n'igihe byamugiraho izindi ngaruka ariko uko kugira yumva ikintu kimwe kirabaye kiramutunguye yongere yumva ikindi bose hari ukuntu nyine bimeze neza ku buryo se ana ibyo bintu byose yabyakirira rimwe bose biragoye erega ni ukumworoshya gake gake ni ukumwicaza tukamuganiriza ariko kugira bose amezi atatu n'ubundi se ibaze noneho yongiye kubimenya ko n'ubundi ukimubeshya kandi wari mu kazi ese niki ikibazo mfite ibintu nakoze buriya ntabwo nisenyeho ubwo burundu nzi ngo ndi gukora ibintu bizima bose hari n'igihe twebwe dutekereza itandukanye n'ibya Ana dushobora gutekereza ko wenda azahita abifata ukundi kuntu hari n'igihe bizamushimisha nizo ngaho ubusa twabipanga gute ukuntu twabipanga se kuri urumva nkeneye kuza mu kazi nkakomeza akazi kuko wiri ari kumvangira akazi pe nkeneye kwikomereza akazi kanjye kandi Ana nawe ndamukeneye hafi yanjye n'ubundi kandi Ana agomba kumenya ukuri ko byagenda kose. Mwese dukora iki? Nge ndumva n'ubu ngubu utataha ahubwo. Oya none habyo naba nihuse. Naba nihuse n'ubu nifite gahunda yo kuza hano nkamara umwanya muto y'ahantu yengiye kujya. Ariko tuvuze ngo none aha mitenza muri ofisi naba nihuse. Urumva ageze mu kazi ibintu biracyamucanga canga nta kintu na kimwe aribuka ndamutse mise ninjira muri ofisi naba nihuse cyane. Naragenda mukurikirana nkuko ari wabinsabye baramufata baramushimuta ndagenda nkurikirana imibereho ye yose buriya ati nta namakuru mfite nta makuru babo ayo ntayo ntayo twe kuvumbuka gusanza uriye mukobwa rero nyuma yuko twamaze kuvugana nge nawe ko ngiye kumushaka naragenda mushaka nkoresha ibishoboka byose maze kumubona nibwo nagushatse kuri telefone ndakubura ariko nyuma yuko nkubura twaje kugira ikibazo umukobwa arabura sinza abantu bamushimuse baramutwara bamaze kumutwara ndagenda ndamushaka nza kumubona baramwangirije baramukubita baramukomeretsa bamukuyemo amaso baramwangirije nyine bamurema ibiguma ariko twaramuvuje ni muzima nta kibazo narabikurikiranye ndamuvuza wumve ko namuvuje no muri prive wumve ngo amafaranga amwe namwe nari mfite amafaranga ntiyagereho ikibazo niba ari ikintu ufite n'amafaranga okay gusa ikiriho nyine ubuzima bw'uriya mukobwa sinakubeshya pe uriya mukobwa umunsi umuhira kumushaka nari munsi nari munsi ntabwo ari ubugome kuki utambwiye nari muzi ahubwo ndawasanganye koko bo aho ngaho nyine ni communication itarabaye nziza ariko nanjye ntabwo wabimpora kuko
ntabwo ari kumbwira ko mukeneye kandi najye wari umaze kumbwira ko ari amafaranga nyine cyangwa rutanazi neza niba ntari ndinanira cyangwa ntari numwese ko yeah okay byose birashoboka nari muzi rero gukuriya mukobwa naranamukoreshaga uriya ni numukozi wanjye buri aha mu rugo se no muri company mu kazi iwanje wow company okay ubwo rero uriya munsi tumara kuvugana naramukoreshaga ariko nanga kubikubwira yego ndagenda ndabikurikirana ndagumiza ndamuganiriza gake gake urija mukobwa uko mubona kuriya ntabwo nakubeshya uri mama we ariko ibyo namukoreye byose nibyo nari nakwemereye gukora nabikoze kuko mukunda reka tuze kubitegura neza ndabizi uri umuntu w'intwari uri umuntu wanjye twabanye kandi nzanagwa n'igihembo nzaguhemba birenze kubara akazi byonyine uko uburyo mfasha nzaguha igihembo gishimishije bose nta kibazo gusa nyine nitamemba se ni nkamba nikorera ubundi ikindi kintu ushaka kugusaba reka turebe ukuntu tubitegura dupange uburyo ana namubwiza ukuri turebe ikintu twakora noneho ako ndabiziana n'umuntu mukuru kandi natabyumva nzanabyakira kuko nubundi ndi yabikoze azabyumva kandi azumva n'impamvu wabikoze n'esuko utamwanga nikigende yo mukazi basika ngende ariko uze kumamagara kuri telefone umbwire nyine utongera ndaza no kugaruka hano ndaza kugaruka nyine umanze wamamagara mutakubitana oya niyo twakubitana ngende agaruka bisanzwe nta kibazo eh mu sura iyi ya mbere yarakoze ndagaruka bisanzwe nta kibazo nzi ndebe ukuntu yibifashe ahubwo umva kuri reception nahashyize kere yego reba kere umubwire abashaka ikintu abasubiye aho yakoreraga ana asubire kuri reception kugira ngo abone ko ibintu bitahindutse kuwe akubwira ko amazi iminsi 3 nubundi abone ko ntacyahindutse yego sibyo nta kibazo ehe ngabagende ryo mu kazi ubwo kananje manzi ngireyo mpara mu mugi turaza gusubira mu kanyangarutse ari yiteho sawa uriya mukobwa wawe ndamukunda rero nyuma yuko byamaze kugenda kuriya narabikurikiranye ndamubuza buriya uriya n'uriya mwana mutoya uriya murumuna we uriya murumuna we nabamenye baciriritse bari hasi cyane nakuri ku Imana uriya mukobwa mukuru uriya Ana yacuruzaga gataro agenda mu muhanda acuruza azungu ari niba ari abazungu zari sinzi ko babita abazungu nonge ka umuzungu zari n'amafaranga afite so ngo rero nyimara guhura nawe nabonye ubuzima arimo ariko ndebye n'imico afite mbona ari umwana warezwe ushobora kuba afite uburere ndamukurikirana ndamujyana mu kazi muhereza mu kazi yego turakorana tumaze gukorana n'ibi ngibi byose uri kubona n'iyi nzu ninjye wamuzanye hanga kuko babaga hano haciriritse ninjye wamushakiye inzu mushakira n'ibi ngibi byo gukora mushakira n'ibimubeshaho mu rugo iwe kose waracyagira abantu hagira urukundo nk'urwo ubwo nyuma yaho nkurikirana noneho imyigire y'uriya murumuna we nuko uriya murumuna we naramwishyuriye sinzi niba atarabikubwiye namwishyuriye no mu mashuri ntabwo turabonana ntituraganira okay n'ubu ngubu ndacyabikurikirana kuko murumuna we ntabwo aragera ku rwego rwo kuba warekura ubwo rero nk'umubyeyi narakurikiranye neza imibereho y'abana bose na mahirwe kuba nongeye guhura nawe nagira ngo nkubwire ko umukobwa wawe arahari arahari kandi ubu ngubu uko biri ari kugenda amererwa neza oya kumubona bwo byararangiye waramubonye ahubwo ikiriho ni ugukreya uburyo ushobora kongera kubana nawe neza gusa byanga byakunda ubyaye ngo ubyemere niyo atakumva vuba nzagerageza ngewe mbigemo neza mana naho ubundi ibihembo byo nakwemereye niyo byaba kubikuba nabikuba niyo byaba gufata credit nayifata gusa nzi neza ko ngomba kuguhemba ngomba rero umubyeyi wanjye ntabwo igihembo cya gikenewe ari uko uhamahereza amafaranga cyangwa ubuge no gufata n'amakredit nk'amafaranga ahubwo uwansabye icyo gukora nanjye naragikoze nanjye nyemerera nkwisaba ikintu ushobora kunkorera kikambera igihembo kandi kikashimisha Miki ni warukora mono
Oya nagari ngiye kwakorera nyine nuko hari utuntu nangiye gufata anga. Sinari numushinga ana yaje narinje kumusuhuza nyine nina namukumbuye. Yego yaje ari hanze. Ariko nyine ngiye hari utuntu nandi gukora anga niyo mpamvu ninje anga. Nimo se ukaje mu kazi go yakize. Sha ntagarakira neza afite utuntu twudukomere nyine ko two nta kibazo. Imeze no kwimana. Nese bro wawe ntakeneye kubwiye. Shana kimwe yambwiye nyine byibura byibura rya ana byo ndabizi. Ako kuba yaje nago nyine nago nakamenye sinzi ukuntu nange nabyumvishije. Ntago uziko yari yarabonetse se cyangwa nibwo uri kubyumva? Nabyumvishije nyine hano muri kampani. Yesu. Ko yaje no mu kazi nyine. Nese kutajya umenya amakuru yo muri kampani bimeze bite? Nyine ndamenye gutyo ndi kugenda gutyo nkayumva ariko bro aba yarayicekeye yiturije ntagakunda kuvuga cyane. Sha nyine ubwo twagiye kwa muganga nyine twasanze nyine afite ibikomere ari umuntu w'indembe tujya kwa muganga asa n'umuntu waguye muri koma ariko nyine yahise akira. Usibye ko ari ibintu bimwe atibuka ibyamubayeho byose nta kintu na kimwe yibuka pe. Ibintu byamubayeho ejo bundi ntabwo yibuka ibyari byo. We uko yibuka nyine ari muri kampani gusa ategereje gideje. Ibindi ro byamubayeho niba baramuformasi simbizi pe. Ubwo ntiyamenya n'umuntu wari waramufashe. Kiretse nda abyibutse nyuma ariko ubu ngubu nta kintu na kimwe yakwibuka. Nshajya kuza ndumva ari hatari pe gusa nyine azajya yagize yibuke nyine umenye ni umuntu waba waramufashe akamugirira nabi. Sha nyine ni byo twese tuba twifuza. Ubwo wakoyemo hano? Icyo ushaka gusaba? Ni iki nakwimaza? Nabonye abana banjye ni iki nakwima? Ntacyo. Okay. Ntacyo ubu ngubu niyo nabura ubuzima. Ntacyo kuguhisha nkifite. Nkuko nabikubwiye uriya mukobwa ibyo namukoreye byose nabimukoreraga kuko umukunda. Niba byakunda wanyemerera nyuma y'uko muza guhuza mukumvikana ukanyemerera ukamberera amaboko. Mbega ngo uransaba akantu toto. Iyo ni aferi toto rwose. Kuva uri n'umunyamafaranga ntagiye gushyingira umutindi. Niyo kandi nkurikije ibintu byose umbwiye niyo uko waba uri kose nanabaremera burya none ni amafaranga asanga yandi ibyo ni toto iyo ni aferi toto kuri jyewe rero ahubwo nta n'impano nzaguca muhungu wanjye oya mu rwego rwo guhesha umubyeyi agaciro ngomba kugukorera reka dusenge imana ye mubone nimubona Imana ifashe ntaba afite imico nk'iya murumuna we. Ko murumuna we arakarishye uraniturahaganira isera umuntu uteye ubwoba ariko neza neza yari ibyaye kuri uyu mwana we murumuna wa hano. Nanjye rero uretse ko n'uriya murumuna we mutware gake uriya murumuna we nawe ndamuzi ariga ubu ngubu we amfata nk'umubyeyi we amfata nk'umubyeyi we kubera ko nakurikiranye imibereho n'ubuzima bwabo bwose ndabimenya rero nanjye niba unyemereye kuba wa mumpa akambera umufasha ukambera amaboko ahubwo ibyo bihembo bindi wampa ntabyo nkikeneye igihembo nicyo ahubwo ngewe nzakwiture ineza urabungiriye mana we ineza wabungiriye neza n'abamugiriye cyangwa ahubwo yewe simbizi umva nkubwire kuva ari wowe wagize n'uruhare kugira ngo ave iyo bari baramushimutiye numvise ngo hari n'umugaba w'ingabo ibyo byose narabikurikiranye n'ubundi ntibirarangira kubera ko biriya bintu byarambabaje ku rwego rushoboka rwose ndi kubikurikirana kugira ngo ababigize nk'uruhare bose bafatwe bajye mu nzego z'ubugenzacyaha ariko yaribagiwe yarwaye indwara yo kwibagirwa yari bagiye kubera ko ahantu yari ari sinzi uko byagenze sinzi ibyo bamukoreye ariko babaye nk'abamuforomata mu mutwe hari ibintu bimwe na bimwe atagenda yibuka kumura ibyo usabwa byose kugira ngo ubane n'abana bawe neza mujye muganira bakumve ubabwire bakumve ibyo byose ngomba kubigukorera bigagenda neza kubera ko nawe hari icyo unyemereye kuba uzankorera cyane nyuma y'ibindi byose ngubu niyo haza umusore umeze uti uko yaza ameze kose Imana izamfashe azambere umukobwa mwiza nyumve kuko nawe ni umukobwa ubu ngubu ugeze igihe cyo kurushinga azanyumva n'uburyo burya navuye mu rugo arabwibuka kuko yari umwana umaze guca ubwenge arabyibuka na gusa Imana izamurinda kugira urugo rw'intorwa gusa Imana oya
reka no reka twa kubivugaho ibyo gusa jewe nzagushyigira hano weekends bravo daneza Sha rero reka ngende nje kureba ibyo boss yari yansigiye. Nse guko usugenda. Ubuye ndagaruka kukureba na kibazo. Ndeka kukureba. Utese. Nse wari hanze ntagusuko utarakiranyeza. Sha rero numvise mfite akampaka we ukunda bambe ngiye hanze gatonya. Eh nari noneho. Uri mudukize? Cyaro tunangiye kureba nyina hanga hanjye ntago mfite nangiye kutwiheza. Hari ibintu nasanze mwasize muri machine nibyo nange nari ndimo gukora aho wowe guhemo. Ni bimeze gute se ko ntawe bonye. Rero ndi Cyaro tarabwo bwa closing kwibare ndi buze mu cyikorera. Iyo hereje ibyo ngibyo bintu byere ndi buze gukora. Nta kibazo. None se ko Icara ntabara ntumpagurutse hanga. Bigi mu rugo urambangamira nawe ukambangamira. Babarira ube wicaye hanga n'ukuri. Basi n'insonzi ibingibi. Ubwo ndi buhari. Icyo mwana rero iracyumureke. Ndashaka icyo mfitaye. None se we. Manajya ko naramubona. Ntabwo mubonye? Manajya arahari pe. Ndaje ni ako cyangwa niwe umuntu ugiye kuzambaye ya shati y'amo kameze gute nese ka nkubaze ushatse kubwira ko manager utari kumwibuka ko ni ki urugya kandi ibintu cyo kwibagira kuburyo noneho wabaza ngo ni umuntu wa haves usigiye gukura hiki akura bizi neza kutarakira ana yego sana ratije maze umva ntongere uko noze namaze gucya ngakoza ngamanura ngo nta kibazo bifite Urikumva mu mutwe nta kibazo. Mugiye kumbaza ikibazo mbazaga mu gitondo ngo ndeke koza ngo mfite ikibazo mu mutwe. Ah, ngiye ndi kukubaza nyine nyine ndi kutabaza. Eh, okay. Niyo mpamvu naze mu kazi. Ntaguzongera kunsiga. Nta kibazo sura angahe se. Tubona se ibintu byose bimeze nk'ukuntu wabisize. Iki se kugiye kure. Nta kibazo. Ntacyo. Se ngo ari kintu wibutse. Ngewe? Yego, kumana nta kintu cyo kwibuka mfite pe. Ese ibintu uko biri gutinda kungera. Ndaza kubikora mu kanya hari. Cyane tindinda mu kazi kanjye. So zero byanjye. Manage ataza kongera gusanga nicaye nta kintu ndi gukora. Ibi bintu nyine ureke bikomeze bize nyine ntubihagarike. Ikibazo. So. Eh. Tangira ko mbere ni moto. Sa nyine. Ni ke sawa. Ne shamutwe gusa. Kandi yewe nzagushyingira usabye akantu agatashye usabye akantu toto none uri n'umunyamafaranga rega ababyeyi tuba dukeneye gushyingira mu bantu bavadika sibyo ubuse ubu najya gushyingira mu bantu tugira ntitwumva wakwishimira gushyingira mu bantu batindi babahanya eshi ntabwo bishoboka noneho ikiriho nyuma yuko dushingira ndi guteganya kuba namushingira business nkajya nkurikirana iriya nawe ugakurikirana indi tukareba ukuntu twatera imbere uriya mukobwa akibagirwa ubuzima bubi yanyuze byiza cyane eh kandi umwana w'umukobwa rege yagize ubuzima bwiza ntabwo ibiba byaramubayeho kenshi kera arabyibagirwa kuko iyo umubyeyi yabyaye iyo umukobwa umwana w'umukobwa yabyaye yashingiwe akubaka akabyara niko impuhwe zemo mubiri wa zigenda ziyongera. Eh. Okay. Ntabwo nza sinshidikanya ko nza. Rero mama, nari ndi kugenda buriya. Nuko navuze nti ubwo namenye ko waje nze tuganireho. Ubwo nanganirije n'ibintu byiza. Hari namakuru menye buriya ntarinzi. Nirinze no kwinjira cyane kuri murumuna we. Ibyo byose tuzagenda tubiganiraho ahubwo reka ndere ukuntu nasimbuka ngere ku kazi ndebe nuko bimeze kuko ntabwo nari ndagerayo namanje kuvuga nti reka manze nkurebe wenda ngere mu kazi ariko buriya araza mu saa sita uyu munsi sinzi niba ashobora kuba yataha
waze hano ashobora gutaha akazi karangiye nimugoroba yego nta kibazo gusa ikiriho wowe ufite nimero yanjye cyane murajya muganira uko muzajya muganira urajya umbwira menye uburyo kinshobora kuganira nawe kugira ngo ndebe ubuntu societe situation yawe nawe yego ishobora kongera gusubira cyane reka tsibuke rero njye mu kazi bo nta kibazo ariko ubaye ufite umwanya wa mere kigeze nta bintu birenze hasabaretse sinikita si bose bose niko ujya usanga ndakeka ushobora kuba hari ahantu twabonye unyibuka uranyibuka kubibona wari ubizi neza ko ahantu utuye ntazi murumuna wawe ndamuzi mama wawe ndamuzi uzi ko nzi mama wawe n'ahantu kure urabona ko nahageze ana ndagira nkubwire ko hagize ijambo iryo ari ryo ryose ry'ikintu waba uzi ikintu wibuka n'umuntu waba uzi uwo ari we wese mu mezi atatu njye nawe tumaranye nzagutwika twikire muri iriya nzu si we wenyine umuryango wawe